ku biro by'umurenge wa nyakabanda mu mujyi wa kigali hamwe mu hapimirwa ibiribwa bigenewe imiryango isanzwe ikora imirimo ya nyakabyizi ubu bakaba batayikora bitewe n'uko umujyi wa kigali washyizwe muri guma mu rugo iki gikorwa kiratunganywa n'urubyiruko rw'abakorerabushake n'abayobozi b'inzego z'ibanze ari n'abo babigeza mu ngo zabo bigenewe ibi biribwa biratangwa hashingiwe ku rutonde rwakozwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze hagendewe ku babaye kurusha abandi tudakora akazi karahagaze ubu ngubu ntabwo najya mwumvwe ko ntarengwa ufite ikibazo cyo kurya ndishimye by'umwihariko nanashimira leta y'u rwanda ishyize hamwe dutekereza nk'abaturage bayo urabona ko by'umwihariko bije kare twari tubikeneye pe nagize ibyago ngize ibyago mfashe umwana wigaga ari umwaka wa gatandatu ku bw'ibyo bituma nshika intege zo gusubira mu kazi bituma noneho n'amafaranga y'izabukuru ntayabona ntabonaga ibyo kujya bitugoye kuko rumva nta umwana nta kanyarangije uwa gatandatu sinashobora kumujyana ku iniverisite nta kazi afite nayo nta kazi mfite ndashimira perezida wa repubulika w'u rwanda wita ku banyarwanda bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze baravuga uburyo bakoresha kugira ngo ibiribwa bigere ku bo bigenewe lisite dore uko iteye niyi abantu rero buri muntu afite amazina ye na nimero za telefone ze ubwo mu rwego rwo kwirinda kovide turagenda duhamagara umuntu turokwariza ahari ari dufite abakorana bushake bagenda bakamugemurira mu rugo iwe adasohotse turakira ibiribwa duhawe hanyuma tukabihuriza ku rwego rw'umurenge tukabifunga dukurikije umubare w'ingo dufite zibikeneye zikeneye bino biribwa tukareba n'umubare w'abagize umuryango hanyuma twarangiza tukabibakira mu ngo zabo twateguye ko uyu munsi tuza kuraraturangirije utugari tubiri hanyuma utundi tugari tubiri ejo nabwo tukazaba tuturangirije ku rundi ruhande ariko hari aho icyo gikorwa cyo kugoboka abaturage kitaratangira abategereje kugobokwa bakaba bifuza ko byakwihutishwa kuko nabo amikoro yabo yarangiye na cyo twari twabasha kubona kuko ni ibintu byahise bimeze nkaho bidutunguye nyine ariko mu rweggo nyine rwo kwirinda icyorezo cyaje twarihangaye baduha icyizere umuyobozi w'umudugudu yaratwanditse ko tuzafata ibyo kurya turacyategereje nta kintu baratubwira ari nkuru umwuga wo gutwara igare ntwara abagenzi ariko muri iyi minsi karahagaze babitugezaho natwe kuko mu bashonje turimo batwe tujya dutwara imizigo ubwo dutwaza abantu ariko n'ubundi abantu umuntu aza guhaha azanye n'umuntu babana mu gipangu akamutwaza twebwe ntabwo tukabona aho igikorwa cyo gutanga ibiribwa kitaratangira ubuyobozi bw’inzego z'ibanze gutanga icyizere ko bitarenza kuri uyu wa mbere bidakozwe igikorwa twariho dukoresha kuwa gatandatu kugeza uno munsi twariho dutunganya imibare y'abantu bagomba kubifata bitewe n'uko rokidawuni y'ubushize twari twegeranyije imibare uyu munsi icyo turi gukora ni ugukuramo abimutse tunareba ba bandi bameze nabi kurusha abandi ubwo ejo kuwa mbere nibo tuzahereza ibyo kurya umuyobozi w'umujyi wa kigali rubin gisapi avuga ko ibarura ry'abakeneye ibiribwa ryamaze gukorwa kandi ngo ibiribwa birahagije uyu muyobozi asaba abarebwa n'iki gikorwa kukihutisha kandi bigakorwa mu bwirinzi buhagije tumaze kubara abageze mu miryango igeze ku bihumbi mirongo itandatu n'icyenda ni mu ntangiriro harimo wenda n'abashobora gukomeza kuza batugana uko iminsi igenda ishira abo rero ibiribwa birahari biba bihagije mu kigega cy'igihugu ariko uwo bataragera akaba agize ikibazo cyihuse ntahamagare barahita bamugeraho n'ayo byihuse ni igikorwa cyo kwitanga ariko gisa nk'uko twihuta tukagira ngo hatagira umuntu ugirwa izo ngaruka ndetse hakazamo no kugira ngo tubikore tunirinda aho ugeze ugatanga ubutumwa bwo kwirinda kuko turi hano kubera ko hari icyo eh, cyorezo ku bijyanye n'isaranganya ry'ibiribwa kuva ku muntu umwe kugeza ku bantu babiri hatangwa ibiro bine bya kawunga ibiro bibiri by'ibishyimbo n'ikiro kimwe cy'umuceri naho kuva ku bantu batatu kugeza ku bantu batanu hatangwa ibiro bitandatu bya kawunga ibiro bine by'ibishyimbo n'ibiro bitatu by'umuceri ubuyobozi bw'umuji wa kigali buvuga ko buzanatanga ibindi biribwa byunganira imiryango ifite abana bato byoni mu mpaka televiziyo y'u wanda i kigali